kubona rero iyi Precision TV nge ndi Desire Majabo uyu munsi rero nko muri kubibona te kuba ni mutumirwa udasanzwe ari woze kutwibwira ariko rwose ni iki gikundiro kwa turi kumwe nawe mwiriweho mwiriwe mbese mute turaho turashima haleluya ndumva yatangira wenda wibwira abakurikiye Precision TV muri aka kanya bakaboneraho n'umwanya wo kukumenya batakuzi n'abakuzi nabo bakabasha kumenya byinshi kuri wowe murakoze cyane Imana yabumvisha ndetse nashaka kubabwira gusa ni uko njye nitwa Mugarukira Bernard nkaba mfite n'indi zina dore ko muri Amerika tugira atatu nitwa Rumenera rya sogokuru yego nkaba nitwa Bernard Mugarukira Rumenera rero nk'uko mubibona ni umugabo wamenyekanye cyane cyane mu kwamamaza cyangwa se mu ivugabutumwa ryo yakoreshaga mu kubwiriza ubutumwa akoresheje ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi niba nibeshyiraza kumusora ariko niho yagiye amenyekana cyane aho yagiye akora umurimo w'Imana yifashishije biriya bitabo ni karibu rero muri studio za Precision TV murakoze cyane Imana ibahe umugisha alright abadukurikiye rero nguyu ni Mugarukira Mugarukira none se tugire uriya murimo wundi mwabitekereje gute byatangiye bite uriya murimo ni umurimo Imana yatwihereye kandi umuntu wese ubukeneye kandi ushaka arushobora ko gushaka ubushobora burya iyo umuntu ashaka guhisha iby'ubwenge aguhisha inyuguti burya umuntu yashaka kumenera ibanga arakwandikira ariko washaka guhisha umuntu ntabwo umwandikira kuko mu gifaransa aravuga ngo les paroles s'envolent les écrits restent ni ukuvuga ko iyo umuntu avuze ako kanya biribagirana ariko iyo yanditse n'abazamukurikira bose bazakomeza babirebe ok mwabyumvishije yuko les écrits restent zirasigara ibintu by'inyandiko umuntu usigara niyo mpamvu wafashe umwanzuro se wenda wo gukoresha inyandiko mu gukomeza kugeza ubutumwa ku bantu batuye isi abantu bose bari ku isi okay noneho Mugarukira uratangira wenda utubwira ibitabo mwabashije kwandikaho cyangwa se ibyo mwabashije kugira ngo mubwire n'abantu dore ko mwagiye mumenyekana cyane cyane muturutse hariya mu mpande y'abakongomani hari igihembe naho murabizi kubera ubukene bw'iwacu turasakunda hano ugafataho na hariya ugafataho ariko ibitabo twagiye twandika akenshi dukuramo za extras dufashisha abantu ni bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi uri connected bihuje byombi kuko hari ingingo nyinshi zitari kumvikana ngo zinasobanuke hatabonetse uburyo bw'ubufatanye bwombi bibiliya umucyo munini ndetse n'umwuka w'ubuhanuzi umucyo muto ugenda usobanura neza bibiliya ubwo ni ukuvuga ngo mu by'ukuri mwifashishije bibiliya na bya bitabo by'umwuka w'ubuhanuzi ushobora kubwira se wenda nk'abatazi ibyo bitabo barahari wenda ibyo bitabo ni ibihe ko bibiliya yo wenda ishobora kuba izwi ariko wenda nk'abantu tutazi ibyo bitabo by'umwuka w'ubuhanuzi ushobora kudusobanurira ni ibihe ukatubwiramo muri bukeya kugira ngo wenda n'abakurikiye Precision TV babashe gusobanukirwa bamenye ibyo bitabo ubundi ibyo bitabo by'umwuka w'ubuhanuzi dufite ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi bigera kuri bitanu cyangwa se bitandatu by'ingenzi icya mbere hari intambara ikomeye umwe bita great controversy hari uwifuzwe byose icyo bita desire of ages tukagira igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa tubita acts of apostles tukagira igitabo cyitwa imigani ya kristo imigani ya kristo ndetse no tukagira ahubwo abakurambere n'abahanuzi abakurambere n'abahanuzi aricyo cyitwa prophets patriarchs and prophets ubwo mu gifaransa niko kuvuga iki patriarch et prophet niko cyitwa okay tukagira n'ikindi twita prophets and kings cyangwa se
abahanuzi n'abantu ibyo bitabo ni ibitabo bitanu bidufasha neza gusobanura ubugabuno ni ibitabo byikubitiro biri mu kuri kutavuguruzwa kandi bisobanura bibiliya cyane noneho ibindi bitabo bindi ni ibindi bitabo byongerewe kuri ibyo ngibyo ariko ibyo bitabo bidufasha kumenya ingingo nyinshi urugero rya hari isomo ryakunda ryitwa etike etike ni isomo ryiza cyane umuntu yarakwiriye kuba uwo ari we imbwa ikaba iyiriyo inka ikaba iyiriyo ariko umuntu ataye inshingano ze agafata umwanya wa biriya bikoko bindi uvuga ngo batambikiriye inshingano ze kandi twebwe dufite ubwenge usa nk'aho utandukanye gato n'ubwariya amatungo yanzwe icyo nshaka kuvuga cyo ni uko twebwe umwihariko imana yaduhaye w'ubwenge twawufashe nabi ubwa mbere iyo tuza kumvira itegeko ry'imana ntabwo twari kujya ku giti cyabuzanijwe kuko nyuma yo kujya ku giti cyabuzanijwe haje urupfu ibyaremwe byose bigira ingaruka bitewe n'ibyo byo kurya twariye kandi ngo nuva amategeko y'imana twari tunyuze tujye tuyasiga ibanza niyo mpamvu tuvuga tuti mu by'ukuri umuntu yahawe gutegeka ibintu byose cyakora imana yamuremanye ushaka guhitamo icyiza n'ikibi ingaruka rero yo guhitamo nabi ariko ndatekereza ko udahitamo urupfu rwo guhitamo ibyiza ubugingo buhoraho aha mwabyumvishe ibintu byiza cyane aciye mu nshamake impamvu cyangwa se akamaro akizi inyandiko bagiye bakora reka noneho dusimbuke gatoya wenda tujye mu byo mwaba mwarakoze ushobora kutubwira wenda ikigereranyo si ngombwa wenda nk'umubare w'ibitabo cyangwa se inyandiko ushobora kuba mwarakoze zo gufasha abantu ese zari ziri bezi cyangwa zari zigambiriye iki cyangwa zibanze kuziye inyigisho nk'ubu ikintu cyane twandika tubyandikisha ikaramu kubera ubukene nawe uzi usangamo tukandika ku mpapuro izo mpapuro tukaziha abantu kugira ngo bakoreho referanse y'ibyo bashobora kwiga ndetse no kwigisha abandi cyane cyane tugambiriye kuri topi cyangwa se ku ngingo icyo gihe cyangwa se mu gihe runaka zikenewe nawe ntabwo urugero ku myambarire imyambarire ni byiza abantu barambara ariko ushobora kwambara nabi ukaba wataye etike y'iwacu ukaba wataye uburyo wagombye kwambaramo indangagaciro urakoze cyane uburyo abantu bavuga nabwo ni uburyo dufite umuco mwiza ariko turamutse tuwufashe nabi tukawuhabanya na bibiliya ni ukuvuga ngo tuba tugiye kure biriya bitabo by'umuko muhanuzi rero nta bimwe by'ubutumwa bwatoranijwe bwasobanurijwe na Ellen Goldwhite bidufasha neza kugaragaza ukuntu umuntu akwiriye kwambara nk'ubu ntabwo umugabo yafata imyambaro y'umugore ngo ayambare ntabwo umugore yafata imyambaro y'umugabo ngo ayambare kandi ntabwo umuntu w'umugabo iyo atangiye kwifata nk'abagore cyangwa umugore akifata nk'abagabo aba yataye za ndangagaciro umuntu akwiriye kumenya hari uburyo umuntu akwiriye gufata imisatsi ye iyo umuntu abifashe mu buryo butari bwo ujya abataye za ndangagaciro nawe mujya kubona abasore ubu ngubu bamwambara amakabutura bakayambarira mu kibuno bakayambarira hasi ndetse nabo nyine bambaye amakariso agahangara akajya mu bantu yambaye ikariso neza neza se nacyo ni ikibazo ariko nkigera muri iki gihugu hari ikintu nabonye akana gato mfite akana gato kabonye umuntu yambaye ikariso karavuga ngo yambaye ubusa niba umwana amenya ko umuntu yambaye ubusa umuntu mukuru ntamenye ko yambaye ubusa we hari ikibazo aba afite mu mutwe aha buri kubyumva ni mugarukira niyo mukomeje gukurikirana iri Precision TV mu kiganiro Precision Lifetime Show aho turi kumwe n'umutumirwa rwose udasanzwe kuko abantu benshi bagumaga bakumbaza wazatuzaniye mugarukira njye ndasanzwe ni umuntu uciye bugufi cyane uriya nyuma y'abandi nguyu rero buriya njye nari nzi uko bizafata ibintu bikomeye cyane ariko mugarukira yatworohereje rwose aragemera ubutumire rwose uyu munsi tukaba turi kumwe nawe hanyuma mugarukira wenda reka tugaruke kuri cya kintu wavuze uvuga wenda imbogamizi
zagiye zituma wenda mutananika byinshi hari ahantu ariko kiraboneka n'icyo mbibwirira nuko kuri ibyo bitabo yewe nemera kwamamaza inyandiko cyane zikubiye muri ibyo bitabo kuko iyo uhaye umuntu ubutumwa mu bitabo nawe akabujyana irundi usomye icyo gitabo wese kiramufasha kandi buriya hari ibintu by'umuco ushobora kuba ufite umuco mwiza nawe ufite umuco mwiza ariko umuco wanjye ubona hari utuntu tubi n'umuco wawe hari utuntu tubi ariko twahuza imico yanjye n'imico yawe ibyiza birimo tukabibyaza umusaruro ibyo byabyoje bita civilisation burya abantu baba bateye imbere ikibazo nuko abantu basigaye bigana ibibi kuruta ko bigana ibyiza biriya bitabo rero njye nahamagarira abantu bose kwamamaza ibitabo bya bibiliya bya mwuka w'ubuhanuzi ndetse n'ibindi bitabo bishobora kugira abantu akamaro bigahindura imibereho yabo bikabafasha gutera imbere uburyo bw'ubuzima cyane cyane uburyo bw'ubuzima iby'umwuka ariko buryo kiraho wenda uce mu ijambo bivuze ngo uburyo bw'umubiri nk'igitabo ashobora kwibandaho cyane arakoze cyane kugira ngo wenda mbona afasha abantu mu kizengero zabo abantu babashe kwiga amashuri wenda y'isomero aciye bugufi nabarangira igitabo cyitwa rengera ubuzima abarangira inama zigirwa itorero kirabafasha cyane abantu bagiye barangiza nka primaire nibura bakaba barageze muri secondaire bakaba barize mu gifaransa nabarangira conseil sur nutrition et aliment uvuze ngo conseil sur nutrition et aliment na rayon de santé n'ikindi gitabo bita temperance hari ibindi bitabo noneho by'abantu nabo bize ariko cyane cyane muri bihugu byacu bigendera goshe ibihugu bivuga icyongereza abo ngabo rero akunda kugendera goshe abo ngabo bafite ibitabo bindi basanzwe ubundi cya gitabo cya healthful si igitabo cya Ellen White ahubwo ni igitabo cya umudogiteri witwa Dr. Roger Pamplona uriya umuhanga cyane tekera ko atari umunyamerika ahubwo ashobora kuba ari umudage uriya muntu yafashije abantu cyane kikwereka ukuntu umuntu akwiriye kurya akabihwanya no kwivura ni kwa kurya ukaba uri no kwivurira nyuma y'akaruhuko gatoya mugarukira arakomereza aho yari ageze aho ari bukomeze adusobanurira inyungu n'icyo byatumarira biriya bitabo kugira ngo bikomeze bitugirire akamaro aho kugira ngo tujye tubisoma biturere imvabusa cyangwa se namwe mama dufashije mu kubisesengura wenda biturere bya tutabyumva neza nyuma y'akaruhuko gatoya umunota umwe gusa nawe utagera nyuma y'ako karango turagaruka turacyari kumwe n'umutumirwa wacu twagarutse rero nyuma y'akaruhuko gatoya nyuma y'ako karango ka precision lifetime turacyari kumwe na mugarukira ariko ubundi yewe buriya bya chance byanshimishije cyane ubwo wari utangiye gusobanura kuri bino bitabo bishobora kuba byatugirira akamaro turamutse ntabwo reka bivugire reka mbize bivugire aha tubwire komeze dusobanure ndakubwira n'icyambake yawe aha vuba nk'icyo gitabo cyitwa healthful cyangwa se mu gifaransa santé par les aliments ni igitabo gikubiyemo indyo ni uburyo zirinda kandi zikarwanya indwara urugero wari uzi kokombure kokombure ni ibintu bitakubyumva si kariya abantu basuzugura cyane iyo ukariye kariya ukakisiga kavanaho ibihushi kavanaho ibiki indwara z'uruhu ugasanga umuntu abaye muzima gerageza rwose usige ku ruhu rwananiranye aho abakobwa bagera bakisiga amaproduit cosmetique akabangiriza ntagenda akoresha kokombure avange n'indi mu ruhu zacya hagaragare neza atarenze yakora ibindi abantu mwizere ko mukomeje gukurikirana ikindi urafata simple unyo ruje nta gitunguru gitukura ma ukivange n'indimu ushyireho amavuta yerayo
katayo katindi mimwe ya itunguru kimwe ushyiramo ibiko bibiri by'ubuki yiko bibiri bya erayo warangiza ugashyiramo radish radish rouge ya radish rouge irakomeye cyane muri cyo gitabo baravuze ngo ni ami du foie ni cyuti umwijima nokuvuga ngo kuri ibira bintu ari ndwara nyinshi ngo ushobora kwirinda ntabwo ushobora kugwa umwijima I am going to go to the house. Fata kimwe cyakane cy'ifunguro rya utugere kibise kimwe cyakane cy'ifunguro rya biri mu cyo gitabo croquer la vie croquer la vie mujye mutongereza cyitwa enjoy it enjoy it na zere kama bakomeje kurikirana kandi iyo ukomeza kutugirira kamwe muri ibyo bitabo muri cyo gitabo baravuze ngo mu cyo cy'ifaransa nicyo nabaje kumemoriza neza karavuze ngo Si tu veux être fort comme un bœuf, mange ce que le bœuf mange, mais ne mange pas le bœuf. Mais vous savez que vous comerez qui masse, vous gardez qui masse, ah vous avez dit qui masse, qui vient. Ah vous dites quoi? Je suis allé dans une zone. Vous êtes mon rôle. All right, avant de vous dire Precision TV, où you mons. Nimutarya neza mu bugengo wa Precision TV niyabazaniye umuntu w'inzobere mu bintu bijyanye n'imirire kandi bijyanye no kwiyitaho mu by'ukuri kandi n'Imana irabitu si utira ku gifu abantu benshi bangirwa n'igifu ufata ikirayi simple ukagikoramo cyusi hano dufite uburyo bwa tekinoloji ufata icyuma ugahita ukora ukoramo cyusi mufi yayo iriya ivura igifu gifite yutsera amwe n'amashu ariko amashu wane ni ikibazo kubera imiti wayatera ma pesticide wayatera ariko ubashije nko guhinga ahantu nk'ishu ryaze biriya nibyo bifasha cyane igifu ubwo rero muri icyo gitabo ndakomeza kuvuga kandi mvuge mu minota ibiri kimwe umunota umwe kiri umunota umwe nk'icyo cyitwa croquer la vie gikomeza kukubwira cyane ko abantu iyo bariye ibyo kurya bibisi hari ibyo kurya bizima kuruta ibyo kurya bihiye icyo gitabo cyakomeje kuvuga ko abantu baramo igihe kirekire ntabwo muri california aho badvantisi bishakaga kubakozwe ko abantu muri california ari bo baramo igihe kirekire kubera ko batarya inyama ni ukuvuga ngo niba ushaka kumenya uko abantu n'amatungo birama inyama ndazi ufate imbwa uyigereranye n'ihene urebe ngo ni igihe kirama igihe kirekire cyangwa se inka inka ishobora kumara hejuru imyaka 35 ariko imbwa sinzi ko yarenza imyaka 15 ariko ingurube ntishobora kurama intare ntishobora kurama ibyo kurya izi nyamaswa zirya ibyo kurya birimo inyama ya kuko ndangirizaho kuri icyo gitabo ni uko abamasayi bo muri Kenya na Tanzania nibo bantu bakura vuba vuba kandi bagapfa vuba kubera iki bakura vuba vuba kuko barya amaraso kiremve bakarya inyama bakanywa n'amata ibyo bigatuma bakura vuba vuba ariko nabo bagapfa bagapfira imburagihe murakoze icyo gitabo cya croquer la vie ngo dushyize ku ruhande icyo gitabo cya kindi cya elf cyangwa sante par les aliments nicyo nkomeza kongera kuvugaho ko iyo uriye ukarya ibyo kurya bitunganya uruhu nka za kokombure ku bunyobwa noneho na urabona ibishyimbo urabona ibigori birakivuze ibigori birakivuze ariko kuri icyo ngicyo cyo nashaka kuvuga ku ruhu cyane cyane iyo uriye ziriya kokombure ukarya ukarya ubunyobwa ukarya mango imyembe biba rwose biragufasha noneho pome nayo ibamo
noneho waje kubwira ku mutima ukarya imineke imineke ni myiza cyane cyane ubwo rero hari n'ibindi byinshi abasha kuvuga ubu ngubu ariko mbarangiye icyo gitabo cyitwa health food cyangwa se sante pa les aliments mu gifaransa ariko uzagisoma azaba yihuta Alright, mwumvishije wenda araza no kutubwira ahantu ushobora kubibona kuko urumva ko ni ibintu bikomeye kandi byiza cyane bidufitiye akamaro ni byiza yuko tumenya ngo turabaho dute turarya dute iyo ugize amahirwe ukaba ubonye nk'umuntu ushobora kukubwira uti wirya iki kintu wowe ubwirya iki kugira ngo ugire ubuzima budafite umuze ugire ubuzima buzaramba ni byiza cyane kuba tugufitiye uyu munsi kandi twabyishimiye cyane reka noneho tugaruke gato y'inyuma aho wenda twari turi cyangwa se ahantu mwatangiriye uyu murimo hariya mu nkambi ya Gihembe ese hari ingaruka nziza byatanze cyangwa umusaruro byatanze kuri bariya bantu hari ingaruka nziza byatanze kuri bariya bantu niba ari inkambi yari ifite ubuzima ku bantu babizi n'abatabizi iriya nkambi kubera ko iyo tuza kwifata nabi tuba twarashize hari abantu bahaje bose bazi ko kunywa amazi ari ngombwa igihe kera hari abantu bavuga ngo kunywa amazi ngo mbe baranywa amazi ngo wabuze ibyo wanywa bagakandagira mu mazi bakagira bate kandi amazi arapifia aroza inyoye amazi yoza ibyo wariye noneho amara agasigara atungana ibikurikiyeho bikagenda neza ndaguha urugero urabona isafuriya bateka nk'ibishyimbo urabona uyifashe ukayiteka nk'ibishyimbo ukabikuramo ejo ukongera ugateka nk'ibindi ntuyoze ejo bundi ukongera ukayiteka nk'ibindi niko n'umuntu utanywa amazi mu ngendekero agusuriye rero wahunga amazi rero ni ingirakamaro mbwire ko 75% cyangwa 80% by'amagara y'umuntu cyane yaba igizwe n'amazi iyo ubuze amazi rero niho ubumuga ufata ubona urapfuye kuko amazi ni ingirakamaro ndetse n'impano imana yaduhaye ibindi binyobwa byose supplementaire inyongera ako inyobwa imana yatanze ubwo amazi yanabafashije cyane amazi yarafashije abantu cyane mwabyumvishije rero na n'ubu haba abakiriyo haba baranga muri leta zunze ubumwe za amerika abo bose mugarukira arabagira inama yo gukomeza kunywa amazi amazi ni meza cyane uramutse unyoye amazi ugafata ibyo kurya bibisi ngo rimwe kimwe cya kane cy'ifunguro ryawe kibe ari ibintu bibisi bidahiye nyinagiye mbikuramo bike bike kandi bibaye byiza mu gitondo waje kugahaga ku manywa ukagabanya nimugoroba ukarya duto kuko barabigiranije bavuga ngo le matin nous devons manger comme des rois à midi comme des princes le soir comme des mendiants Alright, tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu ariko mbere y'uko wenda dusoza reka nsabe mugarukira ese hari inama ushobora guhereza abadukurikiye bakurikiye Precision TV ese ba bantu bose badukurikiye ushobora gutanga mesaje niye wabahereza mesaje ndazitanga zigira ku ngingo enye icya mbere ndavuga ko abantu kure gukomeza kwirinda ko kwirinda kuruta kwivuza cyane ko hano ari indwara zikomoka ku biryo igihe twavuye nta byo kurya byari bihari ariko ubu benshi bamaze kwirara ubwo rero twe dushobora kurwara amakanseri dushobora kurwara amadiyabete dushobora kurwara imitima dushobora kurwara ibindi kubera kurya amavuta menshi kunywa amasukari menshi ndetse abandi bakanywa inzoga zikangiriza ubuzima bwabo kuko hano inzoga ntabwo zihenze umusore wakorera amadorari ijana agakuramo 20 akagura agakarito kamumariye kandi ako gahe kamara nawe kwangiriza organisme z'umuntu rezo ugatangira ukabona umuntu atangiye gususubira ubundi ugasanga umuntu yiyamamaje ariyandagaje ejo bakabanguriza cyangwa cyangwa umuntu utazongera gutwara imodoka nta kintu cyabita atari kuyoberwa gutwara ahubwo yangirijwe n'inzoga ikindi navuga ni uko abantu bacu tumwe n'abandi batwumva bakwiye kwihatira gusoma akanya bafite basome mu bitabo basoma ibitabo ikindi nahamagarira abantu aho kugira ngo fata ibintu bipfusha ubusa nafata bya bindi mbona ngewe ntakeneye nkabifashisha ababikeneye avuga ngo rero murakoze
ivuga butumwa naryo ryita ivuga butumwa muri sakaze kubanza cyane kuri Precision TV bitse kuri Precision TV murakoze cyane bari bahumbije ibyo bitabo ababishaka ngo nanjye ndimo babishaka rwose ibyo bitabo babishaka ndi mu bantu bamamaza cyane izo nyamiko kuko zifasha ubuzima bw'abantu zikabafasha mu by'umwuka mu by'umubiri ndetse no mu by'imbaraga by'umwuka umubiri ndetse imbaraga avuga Imana ikaba umugisha rero uramubona rero ni mugarukira twari turi kumwe kuri Precision TV nakagaruka rero kandi nitugutumirezaho muri duo turacyafite byinshi byo gukora nzabitaba rwose urakoze cyane Imana ikaba umugisha